bakunzi bamfata ikiganza TV ndabasuhuje. Nanone kuri uyu mugoroba muri kumwe na Leonidas Hatungimana benshi bazi ku izina rya Dembaba cyane cyane urubyiruko. Uyu munsi nabateguriye agakuru kavuga ku bikorwa byiza umuntu agenda akora. Ese bituganisha he? Si bikorwa byiza ubikoze bigenda uko nyine? Oya, ntago bigenda uko nguko nkuko tuzakubyumva. Buriya igikorwa cyiza ugikoze bavuga ngo kigutanga imbere nawe ugakorerwa neza. Uwo mugabo yari afite abagore batatu, mwumva ko uwa mbere yari yaramutwaye akiri umusore, uwa kabiri amushaka kubera yari afite itunga ryinshi cyane, yari afite ubukire. Uwa gatatu nawe yari yamutwaye kuko yari afite ubwiza buteye ubwoba, bavuga yuko ngo yanaseka ngo zahabu zigakoroka. Muri za ndimi zabo bavuga ngo yarakeye, yari gitangaza. Noneho rero umugabo ajya kugira ibyago, agira umuntu yamudendereje aramurenganya, amutwara mu bucamanza, amubwira ati rwose wewe umunsi wo kuburana bazagufata kandi ntabwo ushobora gutsinda urubanza, bazagufata baguha igihano cyawe kandi kizaba ari ugupfa. Umugabo arataha ko yabona ko uwo bahanganye yari akomeye cyane, avuga ati rwose ntabwo nzamutsinda ariko hinge nitabaza abagore banje ndebe icyo bari bumfashe. Umukecuru yari yazanye mbere, uwo yari yashatse mbere, nta nuko yari akijya mu rugo rwiwe, abari baharawe hari wa wundi w'ubwiza ndetse na wa wundi ufite ubukire. Abanza kugenda kumwe ufite ubukire, aramubwira ati rwose ibintu bimeze gutya, ngwino uzaze kumfasha kuburana mu bucamanza. Muzi ko abagore bafite ubukire murabazi ingene bamera. Aramureba aramubwira ati ese njyewe ibintu mfite urabona rwose nje naguherekeza tugapfana nawe? Ati rwose ibyo ntabwo bishoboka, tariki icyo nzakora nzaguherekeza, nimbona ugezeyo nzahita nsubira inyuma, njyewe ntabwo tuzinjirana ngo tuburane. Rwose ahava ababaye kuko yari amwizigiye, noneho yari amaze kumutenguha. Ajya no kuwa kabiri, umwe w'ubwiza bwinshi, aramubwira uko ibintu bimeze, gahunda zimeze gutya, nshobora no kubizira. Abantu b'ubwiza rero arabanza arireba gutya, aramubwira ati ese njyewe urabona nupfa nzabura undi muntu unyitaho? Ubwo icyo gisubizo nacyo kibabaza uwo mugabo kuko yari amaze guhemukirwa n'abantu yakundaga cyane. Noneho bavuga ngo iyo bukwiriye nyene ureba uko wigenza. Agenda kwa wa mukecuru yaba amaze igihe atajya no gusura, asanga akimutegereje. Buriya bavuga ngo iyo ufite urukundo umuntu akagucika agenda wari ugiteze amaboko gutya, yanagaruka agasanga ukimukumbuye ukimukeneye, amaboko agimeze kuri ya nanone. Hanyuma hageze umukecuru biramutungura, arishima, ibyishimo biba byinshi. Aramubwira ati ese musaza wanjye, umutama wanjye bimeze bite ko mbona utameze neza? Umusaza yanga gusubiza kubera yari afite igisoni n'ikimwaro ryaho ataheruka kumutahirira, batahora baganira. Noneho akomeza kumwitaho cyane, abo bumuvuga ngo nugutera imitoma. Amubwira ese ko hari hashigiye, reka ndacyagukunda, akira amazi unwe, akira ukarabe, akira urye. Amusanze ibyo kurya aho yari agiye kuruhukira. Noneho umusaza biramwangara, araheza aramubwira ati rwose ibintu bimeze gutya, umuntu yandendereje ngiye kuzapfa kuko kuwa mbere nabuze n'umuntu n'umwe uzaza ngo mfashe no kuburana ntsinda urubanza. Umukecuru aramubwira ati icyo nicyo cyawe cyakubujije amahoro pe, ngukunda nkuko biri, nzaza ndakuvuganire ndagufasha urubanza tuzanarutsinda dore. Buriya rero bavuga yuko kugira ngo ikintu ugikore kandi kigere ku ntego nuko uba wabishyize mu mutwe nyine. Umukecuru aramubwira ati uzatsinda, bishyire mu mutwe kandi tuzajyana. Noneho umunsi wa mbere ugeze, umukecuru niwe yabwiye umusaza ati ngwino tugende hageze. Baragenda baraburana. Umutama ntago yari azi yuko umukecuru ari umuhanga nkuko yabibonye, ariko bakira kubaza ikibazo umukecuru agatarika agatoki ati nje ibyo bintu ndabizi, kandi agatanga igisubizo gitomoye, igisubizo cyanyuraga uwararaho wese. Noneho urubanza bijya kurangira umusaza rutsinze.
mwumvisha agakuru abana ngiye kubabwira rero isomo twakwigamo mw'iyo nkuru. Abo bagore ntabwo ari abagore tujya tubona gutya. Abo bagore harimo umuryango wacu, inshuti zacu, abagenzi bacu tuba dufite, harimo ibi byo dutunze, harimo n'ibikorwa byiza dukora. Uwo mugore yarakize cyane n'imitungo tuba dufite, n'abo bantu bari iruhande rwacu, iyo miryango dufite rwose nta kintu bitumarira iyo tumaze gupfa. Uwo mugore wa mbere yemeye kuvuga ati njyewe ko ndi umukire, uwo mugore w'umukire ndaguherekeza ariko ntabwo tuzagerana mu rubanza. N'uwo muryango wawe iyo umaze kwitaba Imana ntabwo mujyana nabo, baragenda bakakujyana aho ugomba kujya, hanyuma barangiza bakikubura bagataha bagasubira inyuma. Noneho uwo w'ubwiza wewe ni ya mafaranga, bya bindi tuba dukunda, bya bindi bishoshagirana, ni wa mubiri. Iyo dupfuye bigarukira aho ngaho biba birangiye. Nayo uwo mukecuru yamwitayeho cyane, akaza akanamufasha, kandi yari yaramuhebye. Ni bya bikorwa byiza tugenda dukora. Igikorwa cyiza iyo ugikoze ntugire ngo kiribagiranwa, Imana iba yacyanditse ahantu. Nicyo uzagenda imbere y'intebe y'Imana ucibwa urubanza kigaseruka, ubwo ugatsinda urubanza kubera ibikorwa byiza wakoze. Ndangije ndabifuriza namwe gukora ineza nka wa muhanzi yaturirimbiye ati uzakora ineza wigendere, rwose buriya izagusanga imbere, sibyo? Murakoze cyane. Mwari kumwe na Leonidas Hatungimana, benshi bazi kuri Dembaba. Mugaragaze ko mwabonye no mode soir cyangwa ijambo rya nimugoroba mu gukora like cyangwa subscribe. Murakoze cyane.